bumve neza. Kristo Yesu akuzwe. Mbere na mbere nashaka kuza guhurira hano muri diyosezi ya Ruhengeri. Ndazirikana ko sinzi niba nshobora kubyita ko ari urugendo shuri, yenda nabyo bishobora kubamo, ariko icy'ingenzi abantu bahuye nk'uku nguku ni kungurana ibitekerezo, kujya inama. Abantu bakagira aho bahurira, bakagira n'aho bahuriza, kugira ngo bagire aho berekeza, bagire aho bagera. Ubwo rero icya mbere ni ukubaha ikaze muri diyosezi ya Ruhengeri. Icya kabiri nkaba ntabura kuvuga ko mvuze ko kwakungurana ibitekerezo nko kubaha akantu gato ka experience mu bijyana n'ibi ngibi najemo, bijyana no guteza imbere umutungo kamere hatugu umutungo amakiriza ifite mu madiyosezi yacu. Muri diyosezi ya Ruhengeri dufite ibintu byinshi byatumye navuga dukanguka kugira ngo tugerageze uko dushoboye tubyaze umusaruro umutungo dufite. Izo mpamvu hari abo twazisangiye yenda mu bihe byatambutse, ariko nagira ngo nongere wenda kubisubiramo iz'ingenzi. Iya mbere ni uko mu mwaka w'2015 diyosezi ya Ruhengeri nibwo yahimbaje imyaka 50 yayo. Ntabwo ariho yari yuzuye, yari imaze igihe yuzuye, ariko kubera ko tutari dufite umwepiskopi witwa diyosezi ya Ruhengeri twategereje kumubona, biza kugera muri 2015 aba aribwo duhimbaza iyo yubire. Ubwo diyosezi yari igize yagiye mu myaka 55, ariko nibwo twahimbaje iyo yubire. Mu kuyihimbaza rero nibwo twavuze ngo ese ko tujya guhimbaza iyo myaka ishize diyosezi ishinzwe, tuzahimbaza indi myaka yubire y'imyaka 75 mu mwaka w'2035 tuvuga iki? Ubwo turi kuvugira ku by'abandi bakoze muri iyo myaka, aba ariho twebwe muri iki gihe muri iyo myaka ngo yari 20 isigaye ngo tugere kuri yubire ya 2025 tuzaba tuvuga iki? Aho ngaho urebye niho kuko haza n'izindi mpamvu zagiye zifatana nza kugarukaho. Aho rero niho twicaye turavuga tuti reka twikerekezo. Muri cya cyerekezo rero cyo muri iyo myaka 20 yari isigaye kugira ngo tugere kuri 2025, nibwo twafashe icyerekezo cyubatse ku nkingi eshanu. Muri izo nkingi eshanu rero iya mbere ni iy'imiyoborere administration gouvernance pastorale, iya kabiri ikaba ari iyo gutangaza ukwemera cyangwa se kwamaze ukwemera, iya gatatu akaba ari kwitagatifuza, iya kane ikaba iterambere rya muntu, iya gatanu ikaba iterambere mu by'ubukungu. Izo ebyiri za nyuma rero nizo nazo zubatseho ibyo twatekereje gukora muri urwo rwego rwo kuzamura imibereho myiza y'abaturage muri rusange n'abakristu dufatanyije mu buryo bw'umwihariko. Ariko noneho iyo yindi iterambere mu by'ubukungu nayo tuyubakiraho kugira ngo tubone uko tuzashobora gukora ubutumwa mu gihe kiri imbere, tuzashobore kugera kuri imyaka 2025 hari aho tuvuye hari n'ahandi tugeze, dukomereza ku byo nyine abatubanjije bakoze.